Itwa Fred. Fred ni past tense ya verb to free. Now ni yayo ni freedom. Freedom ni umudendezo. Nje nari mu rwagasabo kandi urwanda bivuga igihugu kigu Rwanda Rwanda Rwanda. Yes yes yes. Turumvikana gatanu kukandi. Ministeri zikurikireho twabaruda dufite ministeri 200 ni nazo zizakoreshwa hano mu Rwanda none no ku rwego rwa Afurika nta zindi ministeri tuzongera kuzana izo ministeri zizaba zihagije zingana n'impamvu nziza nyinshi 200 ku Rwanda icyo kizaba ari igitabo cy'amateka kandi ubuzima ni igitabo cy'amateka ndaje mbubakira ubuzima basoza bahishiwe yego Jaba rubu ryo hebwe bihekane. Yego. Yego. Arutumi wabaruda nubwa mbere iyi politike y'igifute ya kataraboneka ibayeho ku isi ya Rurema kuva ku bwa Mose na Abrahamu na ku ngoma za Nebukadineza na z'Abaroma zose ibyo bintu ntibyabayeho nzanye politike izaba politike y'igihugu kandi ibe politike mpuzamahanga twe abarwanashaka bacu twe turi ishaka ishaka ni mpuzamiryango twe ntabwo turi umuryango turi ishaka kuko ishaka ryo riba ari mpuzamiryango noneho iyi politike yacu iyo irubakitse kuva hasi ku rwego rw'umuntu ukagera ku rwego rw'umuntu ku wundi noneho umudugudu ku wundi akagari ku kandi umurenge ku wundi akarere ku karere none intara ku yindi noneho igihugu ku kindi n'akarere ku kandi k'ibihugu none na Afurika yose no ku rwego rw'isi muri make njye nimanuye ubuyobozi mbushyikiriza abaturage hasi niyo mpamvu abantu byabacyanze byabashoboye uburyo politike yacu y'abaruda twayipanze twe tuyazanye decentralization kwegereza abaturage imiyoborere abaturage nibo bafite demokarasi yihuse mu ntoki zabo mu biganza byabo arayibumbatiye neza bitandukanye na centralization ubutegetsi bwaturukaga hejuru muri minisiteri bugatanga amabwiriza ngo agere hasi noneho twamabwiriza ava hasi azamuka hejuru njye niyo mpamvu mpagaze hano ariko hirya minisiteri zirimo zirakora abarudu bo ni 10,500,000 bamaze gushyiraho imikono none n'abandi baracyashyiraho imikono hirya no hino n'abava mu mahanga bafite irangamuntu niyikora yonyine bagasinya hanyuma uburyohe bukaba uburyohe bw'ibihekane haba mu Rwanda East Africa na Afurika n'isi yose iryo ni ryo kosora tuzanye muri politiki politiki yacu si ukwambara ingofero zanditseho ruda si ukwambara umupira handitseho ruda cyangwa isogisi iyo politiki twasanze igihe turimo nk'abero disi hano bidakwiriye iyo zakoreshwa mu rwego mpuzamahanga abo mu bantu bamaze gusobanukirwa kuko yakubonye yambaye umupira w'ishyaka runaka akwita umwanzi w'igihugu nawe ukamubona nk'umwanzi kandi mwese muri abenegihugu urumva bapfa ubusa niyo mpamvu abantu byabashoboye batasa nk'aho babona baruda bakaba babona njye na first lady ariko n'abandi ni benshi turi 10,000,000 mu Rwanda n'ibihumbi 500 n'umusago kandi umuruda yemerewe gutura hashaka haba mu Rwanda haba muri East Africa cyangwa muri Afurika no ku isi hose kuko umuruda ashobora kujya hanze ku mpamvu z'ubucuruzi ku mpamvu zo gusigasira amahoro ku isi ku mpamvu zo kwiga ku mpamvu z'akazi z'ubuvuzi cyangwa ubucuruzi kubaka inganda kuba umushoramari abaruda bemerewe kutayaha isi kuko tugiye kuyisigasira tuyisigasirira amahoro n'imari yabo n'umutekano muri rusange duteze imbere ubuzima uburezi n'uburere bw'uturere twose bugize isi ariko turahera mu turere 30 twa repubulika y'u rwanda mbatoze inshinga 2020 mu burezi nzibatondagurire mu bihe 2028 byoroshye ariko bizaba 35 kugeza na 38 bajye bavuga neza indimi izo mu mahanga n'iz'iwacu dusigasire gakondo tuyiteze imbere hanyuma bizaba uburyohe bw'ibihekane ikinyarwanda ngiye kugikwirakwiza ku isi bose bajye bakiga nk'uko biga icyongereza n'igifaransa n'ikidage n'igishinwa ibyo bizaba ari uburyohe ngiye kuryohereza abanyarwanda afurika izavuga u rwanda
mukuru w'isi. Ni watanga urugero. Ndiyego. Murakoze cyane icyo gihangano ni cyanjye mashuri wagira ngo navutse ari njye rwose ugomba no kuzayiga amashuri yanjye angana n'imyaka yanjye mfite icyo ni icya mbere nijye muntu wa mbere uzi gusoma no kwandika ku rwego mpuzamahanga ni nayo mpamvu mubona bitangaje ari njye washoboye kwandika igitabo cya politiki cyayobora igihugu cy'impamvu nziza nyinshi 200 ku Rwanda n'icy'ibihumbi 200 ku rwego rwa Afurika n'icy'ibihumbi 20 ku rwego rw'isi urumva ndahiga bose abambanzirije n'abariho n'abazabaho nzaba uwa mbere nikuri nongere nikurikire birumvikana nimuzambonera yuwo ndi wigeze kubikora nta wari ugerageza kubikora niwanditse igitabo yita Master Decide imbuto zera kiriya cya Museveni yanditse kera kiva muri struggle urumva njye naze muhiga n'abandi bose bakurwe kuko nta mukuru utagira mukuru we njye nimeze nka mukuru wa bose ndi umusaza w'ukuri nze guhahiga bose nzabatera icyo mutwe n'icyo hasi bavuge natwe turabyemeye bwana perezida wa Ruda barafinda se kuba Fred aha ukoze neza cyane nijye muntu kuri iyi si ya Rurema ugira impamyabumenyi n'ubushobozi 157 mpuzamahanga ku buryo amahanga ngiye kuyahuzahuza nk'uko impamvu 2020 by'impamvu zasigasira isi yose nk'uru rugara rw'ingofero ya perezida wa Ruda n'ikirangantego cy'abaruda ni umuzenguruko n'idarapo ry'abaruda ni umuzenguruko ni umubumbe ku bw'iyo mpamvu ikomeye cyane bisobanura ko nazengurutse isi niga kandi kwiga ni ukwigana isi yose yaranyigishije narayiganye koko nahuye n'abasaza n'abakecuru baranyigishije nijye muntu wahetuye amashuri yose mu burezi bw'uturere twose tugize isi ku buryo mfite uburere bw'uturere twose ahubwo nza gutuza n'abo bose bashobora kuba baba ku isi ariko batujuje n'uburere bw'akarere kamwe rero ngenze kubasabagezamo uburere bw'uturere twose hanyuma bagire ikinyabupfura ndanga abantu abakobwa bambare neza bikwije n'abamama hanyuma bubaha abagabo babo noneho babe intangarugero nka First Lady mwamumbariza nimba mbesha kuri iyo ngingo byababwiye nibyo ntago babeshya barafinda se kuba perezida wa Ruda ntago rwose ajya abeshya ni umuntu mwiza kandi ibyo ababwiye nta na kimwe abeshyamo birumvikana ntabwo ndi ikimanuka ngo nize mu ijoro nize hano ku isi kandi ku isi hose ubu se ko nicaye mu ishuri hari abo uri kubona hano usibye First Lady ni ukuvuga isi ni ngari hose njye narayizengurutse hose nimuzagera no muri za Kamburege hose n'ahandi ku isi hose igihugu ku kindi bazababwira barafinda kuva mu bwana bwe ni muntu ukinge nakuze nzenguruka nakuriye mu ngoro y'umwamikazi mu Bwongereza n'ahandi henshi yanjyanye rwose ni ingoro nyinshi nanyuzemo rumva nijye muntu washoboye no kuba umushoramari nkiri muto cyane ntarageza n'ukwezi mbambaye umushoramari ndi umwana wavukiye ku nzira nderwa sinarerwa na mama na papa nderwa n'isi yose muri make navukiye ku mugabane umwe bwira ngeze ku wundi mugabane byumvikana navukiye mu gihugu kimwe bwira ngeze mu kindi gihugu ku wundi mugabane ubwo urumva nijye muntu ufite amateka y'igifute y'akataraboneka ku bw'iyo mpamvu ikomeye cyane ahubwo nshimiye n'abo bandeze haba mu Bwongereza haba muri Israeli Denmark Washington Switzerland na Sweden n'ahandi hose nagiye nzenguruka isi yose yamfashe neza niyo mpamvu ndiwe ndi uwo ndiwe kanukanya iyo nkabagira ntabwo mba nkihari rwose ntabwo n'abanyarwanda baba barambonye nta nubwo baba bafite nk'umutungo wabo bwite n'abanyafurika muri make baba barahombye baranahombanye
ubwoba cyane ariko ndaje mbahombanure noneho ah birumvikana oya siko bimeze ahubwo narahakuriye niho na naboneye izuba muri make ryamviriye ntambagira ariko nge navukiye mu karere k'ibiyaga bigari bwira uwo munsi nkavuyemo kuko kari muri Afrika kandi muri East Africa bwira ngeze mu wundi mugabane w'Uburayi ubwo bwize rwose nanone ndi mu kindi gihugu muri uwo mugabane nsobanuye haruguraho hanyuma nuko naza kumenya ubwenge mbaye ku migabane ibiri kandi nkiri umwana navukiye ku mugabane wa Afrika birumvikana umugabane w'Uburayi nanone we nakuriye kugeza imyaka icumi mbona kugaruka muri Afrika ariko naza gusubirayo kubera impamvu za educational continuity impamvu zo gukomeza amasomo n'amashuri kugira ngo nshobore kubona uburere bufite ireme n'iremezo bw'uturere twose tw'isi niyo mpamvu nanjye naje nk'umusaza w'isi w'akataraboneka uze gukosora isi ngorore ibyahetamye n'ibyagoramye byose hanyuma isi nyihe umurongo umwe udahetama hanyuma muzamva mvuga ijambo ry'akataraboneka mu kanama k'amahoro ku isi Security Council nsigasira amahoro muri peacekeeping operations na international human law nsigasira amahoro mpuzamahanga hanyuma iyo mipaka muri Afrika yose ndayikuramo Afrika abanyafurika bajye batura aho bashaka uko bashaka hanyuma u Rwanda ndugire umurwa mukuru wa Afrika none Afrika nayo nyigire umurwa mukuru w'isi kuko Imana imaze kurema iyi si ntiyasizemo imipaka ariko biratangaza abantu basizemo ibibanza byabo bwite ndazi ibyo bibanza mbisaranganyima abanyafurika n'isi yose none biba uburyohe bw'ibihekane abantu batigeze kubona ibibanza ndazo mbibahe nkureho n'imisoro ku butaka bwose bw'uwiteka n'imisoro ku mazu hanyuma nsinde abambanzirizi bose icyo mutwe n'icyo hasi kandi mbigambiriye yego aho birumvikana icyo kibazo ni cyiza cyane ni uburyohe bw'akare bw'akataraboneka ni uburyohe bw'ibihekane ni ikibazo kaminuza ndakibashimiye cyane n'abandi iyo baza kuba bakimbaza batyo byaba ari byiza n'abandi bakabyiga kuko inyoni nkuru itoza intoya kuguruka kandi inyoni ntoya nayo ikigana inkuru kuguruka ku bw'iyo mpamvu ikomeye cyane barafinda ngo ni muntu ki ni umusaza w'ukuri ni umusaza w'imyaka 250 mu bwonko ariko urebeye inyuma kuri hawuzingi akaba ari umuvubuka umaze kuzuza igice cy'ikinyejana birumvikana birumvikana yuri umusaza ubu uri umusaza mukuru w'umuzehe uba ufite ibinyejana 200 niyo nibyo bingana n'imyaka 250 mu bwonko ariko wandebera inyuma ugasanga ndi umusaza cyangwa ndi umuvubuka muri make w'imyaka 50 aricyo gice cy'ikinyejana urumva ndacyari inshushu ndi uburyohe noneho perezida nyaperezida mpuzamahanga turahasesekaye kuri televiziyo ya BTN yego birumvikana uyu ni umubyeyi w'abana bangana n'intoki zanjye zombi ibitsina byombi bingana ni first lady muri make kamuhe ijambo nk'uko mwari impaye kandi muhe uko ryakabaye nawe noneho yibwire abadukurikiye ku isi yose abanyarwanda abanya East Africa n'abanyafurika n'isi yose ni uburyohe uyu ni first lady kambanze mushimire ku bw'iyo mpamvu ikomeye cyane murakoze cyane kumpa ijambo nanjye banyita
first lady ndi umudamu wa perezida wa ruda nk'uko babwiye perezida nyaperezida mu Rwanda hose East Africa Africa ndetse n'isi yose kuko uyu musaza Barafinda Sekikubo ni umuntu wakataraboneka nk'uko yabibwiriye ni umuntu ukunda abanyamakuru kandi atarobanuye ibinyamakuru bose arabakunda cyane nanjye kandi ubwo nabonye n'abanyamakuru rwose ari abantu bakataraboneka nanjye ndabashimiye banyamakuru bose bose bo mu gihugu cy'u Rwanda ndetse na East Africa na Afurika n'isi yose kuko abanyamakuru tutabafite twatsikamirwa n'akarengane k'ibihekane ubwo rero banyamakuru nkabambashimiye none rero nanjye rero ndabasuhuza cyane cyane ujye ubambwirira nkawe udusuye ati first lady arabasuhuza cyane ati kandi ati bari mu makorosi baraza ati namwe bazabategurira igikombe cy'akataraboneka babashimira ati ubwo rero imana izabaha umugisha kandi imana ibabikire nyine mukebo ati akebo kagiwa mugarura natwe tuzabashimira nk'uko mwadusuraga nuko rero reka mbasubize Barafinda Sekikubo nawe akomeze abasuhuze kandi ababwire n'ibindi byose twaba dubitse mu gaseke kacu n'abanyamakuru n'abanyarwanda n'abanyarwandakazi n'abana bose bato twitwa uturuda duto tutarafatiranga muntu yes. Ubazi neza cyane igitekerezo umuntu akivukana mu rusoro kuva mu rusoro mu ntango muri arufa kugeza muri omega kandi akazaba gitifu wo kubishyira mu bikorwa uwo niwe perezida nyaperezida president biva muri president kandi president nabyo biba uwo perezida afite presence ni ukuvuga my presence is very important kubaho kwanjye ni ingirakamaro ni ukuvuga niyo mpamvu mbwira abantu bose ngo I am present ndahari ndahabaye niyo mpamvu yo president kuri president ukuraho pre ukakuramo resident ni umuturage w'icyo gihugu resident ni umuturarwanda ubwo ndi resident w'u Rwanda kandi ubwo akarusho nkaba resident w'akarere ka Kicukiro murenge wa Nyarugunga akagari ka Kamashashi muri uyu mudugudu w'umuco duhuriyemo bitewe n'urugendo nari mfite muri uyu mudugudu ariko akaba ari umuzimanyamuriro w'umudugudu w'akindege uyu w'inyuma yanjye duturiyemo biri kubw'iyo mpamvu rero ikomeye cyane imbuto yo kuba perezida nyaperezida haba w'u Rwanda wa East Africa wa Afurika nkashinga leta zunze ubumwe za Afurika USA tu United States of Africa tu icyo ni igitekerezo navukanye ni politike yanjye ntogotera mu rutirigongo rwanjye no mu misokoro nagenda no mu bworo bw'ikirenge kagenda nyishizagira nayo rwose nyumva kandi ni politike mfite y'umwimerere atari politike mva mu Uganda ntabwo nayiranguye muri botike cyangwa mangazini ahubwo ni yanjye niyo mwimerere kado spesiyali y'umwihariko nahawe n'Uwiteka kubw'iyo mpamvu ikomeye cyane ndahasesekaye mu Rwanda yego birumvikana ibyo ni ikibazo cyoroshye cyane iyo bandeka cyagiye nkiyamamaza uwari kureba ubu mba naramaze kurahira n'abandi bose mba narabarindiye umutekano haba imbere mu gihugu no ku rwego mpuzamahanga iyi mipaka yose nkayikuramo ku muvuduko muri speed and diplomacy kandi ububanyi n'amahanga njye nafashe hasi no hejuru kubakira abanyafurika nshinga leta zunze ubumwe za Afurika ni ibintu byanjye ni ibihangano byanjye nta wundi ufite iyo politike kuko nta wundi togoteramo njye yantogoteyemo kuva nyiri urusoro kuva navuka naza ku isi nkaba ndi umusaza w'ukuri
rwose East Africa bashonzo bahishiwe ubwo n'abanyarwanda n'abanyarwanda kazi n'abana bacu muri rusange ababitse na byose tubitotoroda dutotararafata yanga mu nabaruda kazi nabaruda kubwe iyo mpamvu ikomeye cyane Afrika nshaka nayo kuyigira umurwa mukuru w'isi birumvikana intego zacu zirakaze cyane kandi impamvu inganururo icyanzanye bizashirwa nkigezeho murakoze cyane kubwe icyo kibazo cyiza kaminuza mbaye nkigushimiye kubwe iyo mpamvu ikomeye cyane kunitegane vuba na bwangu nkuko fast lady yaramaze kubisobanura haruguru hari ako twatinze mu makorosi ubu nayo cyo nabizeza tumaze kuyavamo turahiteje niyo mpamvu ubona twiteje na kamera ya BTN TV niyo mpamvu BTN ya hasesekaye turahari turacyahumeka kandi twaze buhoro buhoro nk'uruhara ku mutwe w'umusaza yoruza kuna kurudi nyuma niyo mpamvu rero munitege isaha n'isaha umute w'igihugu ndi hafi kuwukora kandi ngiye kuwukora kandi uzitwa n'umuti mpuzamahanga kuko nzahuzamahanga ugire ngo rwose ni imidugudu ndimo guhurahuriza mu karere ka Kicukiro cyangwa mu gihugu cya Repubulika y'u Rwanda mu turere 30 tugize Repubulika y'u Rwanda kubwe iyo mpamvu ikomeye cyane ngiye guserukira u Rwanda ku ruhando mpuzamahanga East Africa na Afrika rero muri leta zacu zunze ubumwe za Afrika nkuramo imipaka ahari imipaka mashinge inganda n'imihanda ya gari ya moshi mwubake imijyi ikomeye cyane noneho bizabe amateka y'akataraboneka amashuri abanza n'ayisumbuye makuru na za kaminuza kubwe iyo mpamvu ikomeye cyane mpashinga imirimo itigeze ibaho kuva isi yaremwa noneho duhagarika izo ntambara zose zaterwaga n'imvo ikomoka kuri iyo mipaka iyo mipaka niyo ikurura intambara muri Afurika ibisasu bikaza bikamara abanyafurika bacu kandi tutagira izo nganda zikora ibyo bisasu ariko biratangaje ibisasu ntibyica bari abanyiri kubikora ahubwo bituruka iyo kure bikaza guhitana abanyafurika bacu kubera ibyo birya barezi by'imipaka muri Afurika yashinzwe mu 1884 na ba mukerarugendo bakaba ari igendo ariko iyo mipaka ikomeje kumara abanyafurika nicyo cyatumye mpaguruka nza nk'uruhara ku mutwe w'umusaza nk'uko ruza kandi ruza ari se musiga rugomba kuhatura rukahaguma niyo mpamvu rero isaha n'isaha umuti ndawukora ndabarahiye nge iyo ni inganzo yanjye nta wundi uyifite n'uwayigerageza ntiyakandiraho abaruda n'abagore n'abagabo n'abana babo ariko abagabo n'abaruda abagore n'abaruda kazi ubwo n'abakobwa bose ubwo birumvikana ruda ni mu nyogote eshanu ni Rwanda Revolutionary United Democratic Advancers for 200 good men causes ni ishaka nyarwanda riharanira ubumwe bw'abanyarwanda muri demokarasi yihuse ku mpamvu nziza nyinshi 200 ku Rwanda n'ibihumbi 200 ku rwego rwa Afurika dukuramo imipaka u Rwanda ndugira umurwa mukuru wa Afurika noneho no ku mpamvu nziza nyinshi 2020 aho isi yose nifuza ko twayubaka ikagira amahoro n'amahoro akaboneka none Afurika nkayigira umurwa mukuru w'isi hanyuma nagera muri Security Council mu kanama k'amahoro ku isi nkasigasira amahoro ku isi kuko nyabumbatiye nyafite kandi nyafitiye abaturiye isi abanyafurika n'abanya East Africa rwose n'abanyarwanda ku bw'umwihariko ahubwo bashonje bahishiwe u Rwanda ngiye kurutumbagiza ndugira u Rwanda rw'akataraboneka abari bararugize urwandiko ngiye kubahebera mbabwire mujyane urwo rwandiko nge nararusomye nararuhegezeje nubwo Ruganzu atarusomye atagize n'urwo yandika nge nanditse igitabo cy'impamvu nziza nyinshi 200 kigiye kubohora ku isi ya Rurema
hanyuma rumenyekane kuri izo mpamvu n'impamvu nziza nyinshi ibihumbi bibiri gitabo nanditse n'ikibihumbi makumyabiri ku rwego rw'isi kubw'iyo mpamvu ikomeye cyane u Rwanda ruzaba ariyo mbarutso y'imisemburo y'ubwinyagamburire n'ubwisanzure bw'itangazamakuru abanyeshuri abarimu abaganga abasirikare imishahara ngiye kuyihinduranya abarimu nibo bagiye kuba abahembwa ba mbere niwe mukozi wa leta uzajya uhembwa aya mbere ku rwego rw'isi no ku rwego rwa Afurika no ku rwego rwa East Africa no ku rwego rw'u Rwanda umusirikare akurikireho kuko niwe usigasira umutekano w'abaturage bose n'ibyabo noneho